Mbabarira. Urasaba imbabazi. Nyine nyine nakubwira ngo Nabyumvise. ikigori kigora umuntu akizana muri ibi bintu. Nazumvishe. Iki? Nizo uko watwaye Ariko se Museveni umuhungu wongera wawe gusenyera umuhungu anyine wawe. andusha ubwiza, andusha Nyuma se ugiye guhangana. Reba ukuntu witaratsa. Nyine ugiye guhangana. Reba ukuntu witaratsa aho ngaho. Are nyitaratsa. Kuki ugiye kakwanga? Mama, mama. Matsiko, mama, kigoryi, ibyo bintu uzanye ntabwo ari byo. Niko. Ibyo bintu uzanye ntabwo ari byo. Umwana wanjye Iki? none kuza Ni kunyitaza amazi. n'imbere. Ibyo bintu uzanye ntabwo ari Namusenyeye. N'umuka- Njye namusenyeye. None Nima si wowe. nima nje kukureba ngo umfashe unsabire imbabazi. Oya. byo. Urashaka guhangana ko Mama, reka kuvuga nabi, ni ukuri ubundi kw'Imana. ubane nawe wasobanuye ibibazo Ni wowe byawe. wasenyeye umuhungu wanjye. Ntabwo ari njye warusenyeho ukabyara we. None kari ninde ufite umwana Nanjye muri mwese? narabibonye, ahubwo nanjye narabibonye, mbona ko yatandukanye n'umugabo, nanjye ndabatereka ngende njye kumusaba imbabazi ndeko nasubirana nawe. None se Umwana umurozi. w'umukene. Nase Urahunga se ujya he? Ahunga iki? Urahunga Wajya he? Urahunga ibiki se? Urahunga Ngwino ujya he? nikukubite. Reka umuntu yihingire. Niba ibyakuzanye bikunaniye, ibindi urimo ni ibiki? Shaka Ubundi matsiko. kuyinkubita. Bigaragara ko Ushaka na moto ari wowe wayimutwaye. Eh, iriya moto ni njye wayiriye. N'amafaranga ni wowe wayariye. Ni njye wayariye. Asoni. Njyewe. Wamburije umwana kurera umwana we Njyewe. none urimo- Uzi ko Nta wasaze. n'isoni. Matsiko, Uzi ko ujya udakora ibara hano, Wasaze udakora ibara ryari? hano. kwigaragaza Wasaze nabi. ryari? Udakora ibara hano. Nyine nakwaje, wasaze Jya ryari? gushaka uwawe. Wabyumva? Shaka uwawe. We mucaca. Kurambagiriza. Macaca. Agufashe iki? Macaca. Agufashe iki? Macaca. Reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza wakoze subscribe kuri Kigali Online TV. Nawe utarayikora, ndizera ko ugiye kwikora kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Mu by'ukuri ntago ninda mu magambo, ni Saduna Manzi, sininda mu magambo. Turi kumwe na Matsiko, tumaze iminsi tugendana muri iyi misozi, ariko kano kanya nk'uko bizwi, akira nyitabira kamerama, nyitabira wumve uyu muntu. Noneho nk'uko bisanzwe, ejo bundi hashize yihe nabo bita bamenye umuntu uwo ari we. Yagiye, murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo nk'uko mwabibonye ubushize, nari ndi kumwe na Matsiko tugiye gusaba imbabazi umukobwa, niko nabyita kuko sinzi niba yarabaye umugore wabyo, ntabyo nzi, nibyo ngenda Yahoze numva. ari umugore wanjye. Tumusaba imbabazi arazitwima, hanyuma amaze kuzitwima uyu nguyu arampindukira arangundagura nk'uko mwabibonye, ariko nta kundi byagenda. Ni ukuvuga ngo rero yaje kumpamagara nyuma yaho arambwira ati tugomba kujyana ngo kwa nyirabukwe wa Mimi, tugomba kujyana kwa nyirabukwe wa Mimi. Noneho nyirabukwe wa Mimi muramuzi, ni umukecuru wisaziye, ariko twabonye ibikorwa bye tubona ari guserera n'umukobwa na nyira ni mukazana we ndetse n'umuhungu we. Bapfa iki? Umuhungu we mwarabibonye afite ni nk'aho afite abagore babiri, ariko harimo umugore we yashatse kubafata ari bose, umugore na nyina bose ashaka kubatwara. Yabibonye niho byabaye ikibazo kuri uyu, ahita yifuza ko we yaza agahita amufata nk'uko byagaragaye. Rero kano kanya ikitujyanye, tugiye kwa nyirabukwe asaba imbabazi ko nyirabukwe yarabibonye. Noneho namara kubibona, namara kumuha imbabazi, simbizi uko biri buze kugenda, ubwo ngo uyu aze kumusaba ko yamuhuza n'umukazana we. Simbizi uko biri buze kugenda, njye nemeye turajyana, ntabwo nzi ngo biraza kugenda bite. Tagira ngo Matsiko usobanurire bano bantu badukurikiye uko gahunda zigiye gukorwa, noneho nyuma nje kukubaza nti nibiza kudakunda biraza kugenda bite? Urongera urwane nanjye cyangwa biragenda bite? Oya, ntabwo njyewe nakongera kurwana, kuko mbere yo kugira ngo tugende gusaba imbabazi ndebe ko mama yamfashe akaba yamumpendahindura akambabarira, njye basi mbanje rwose kugupfukamira ko twaragundaguranye. Oya, ntaribi. Yego. Nta kibazo, haguruka. Yego. Njye no kuri nta mutima mubi. Kandi ndasaba imbabazi n'Abanyarwanda ko mwarabibonye ndimo kurwana. Ni ukuri ko Imana mumbabare, nanjye sinjye buriya urukundo rurasaza, murabizi n'umuntu yagiye yahura kubera urukundo. Ngiye kuba nakure, niba atambabarira wenda dufite izindi nzira twabicishamo, ariko nongeye kurwana, njyewe mfashe twagenda gake gake tukagerayo, uriya mabukwe nkaba wenda yamfashe. Ntabwo ari nyokobukwe. Nyine bibaho. Kuriya ni nyirabukwe, Ni nyirabukwe, uriya mugore wawe, uriya wirirwa mugore mu Rwanda. wanje, yego. Wa Mimi, Wa Mimi kuko abagore nyine. bawe ni benshi. Ni Mimi nyine, kwibeshya bibaho mu buzima. Akamfasha tukareba wenda ko twamubona, nimba tunamusenga simbizi. Kandi ndabizi kubera Imana naje nsenze, nzi ko Imana iri bufashe twagenda nta kibazo. Kamerama, tugendane gake gake nk'uko namwe mubyumvise, ndagenda nganira na Matsiko gake gake, tugende tumenya ese ibi bintu biramutse bidakunze byaza kugenda bite. Nizere ko utongera kuza kurwana nanjye, Njyewe ikintu kuko njye nanze kukongera kuguhereza ibiganiro cyangwa uze tuganire kubera imirwano yawe. Ndabizi. Abantu bakumenyereyeho nk'imirwano, imiguruko. Nta kuntu ushobora gukora ikiganiro cy'amahoro? Ibyo ngibyo bibaho, ugomba buriya mu buzima ngomba kwisubiraho, nkareka ibintu by'imirwano kuko nta nyungu irimo, sibyo? Kuko buriya nimba ndwana harimo abatabyishimira. Hano uva mu mwobo utaza gusitara. Harimo abatabyishimira mu buzima, ibyo ndabizi, ariko nzi ko nkusezeranyije ko nakongera kurwana guhari, ko naje nciye bugufi kandi ngomba kugenda nsaba imbabazi, nanapfukama nanatakamba. Ni ukuvuga ngo twageze muri karitsiye zabo, ariko byaje gukomeza kugorana kubera ko ngo mu rugo ntiyari ahari, turangiye ko yagiye guhinga. Ubwo rero ahantu yagiye guhinga tugiye kujya kugerageza tujye kumureba niba ari byo. Namufasha njyewe wenda nkanamuhingira, ariko nkako nabona izo mbabazi. Yego. Simbizi niba buriya rero, sinzi ahantu turi buze kunyura. Njye muzi neza. Oya, njye ndamuzi kuko nakomeje kumubona, nza kumukurikirana cyane. Reka tuze tubanze tumenye niba ari we, tubanze tunamubwire. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo umuntu ahubuke yinjire mu bintu gutyo uko yiboneye. Uretse gato rindaho. Muraho mama? Muraho. Muraho neza? Yego. Mukomere cyane. Yego. Mumeze mute se? Turaho. Ni ukuvuga ngo ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye, ariko twinjiye hano kugira ngo tuganire nawe. Bimeze gute? Ni ukuvuga ngo ukuntu ibintu bimeze, tubonye nyine mwe murakuze, ntabwo nyine twapfa kugira ngo tubashyire mu bintu mutazi. Turagira ngo tubanze tubasobanurire ibintu ukuntu bimeze, hanyuma njyewe ku giti cyanjye, kuko sinzi uyu nguyu gahunda ze, sinzi n'ukuntu bimeze. Ni ukuvuga ngo ndagira ngo mbanze nsobanure, nge nisobanure. Yego, ngenda umunyamakuru nkora kuri Kigali Online TV. Uyu nguyu yitwa Matsiko. Yitwa Matsiko. Matsiko rero ni muntu ki? Nge nakwibwiye nitwa Manzi Sadunda, nkora kuri Kigali Online TV. Uyu akitwa Matsiko. Matsiko ni umusore mwigeze kubona kuri za social media cyangwa zino mbuga nkoranyambaga arwana na mukazana wawe. Yego. Barwana bapfaga iki rero? Bapfaga ko mukazana wawe ngo yananiranwe n'umugabo, umugabo we akajya gushaka nyina w'umukazana wawe, akaba ari we babana. Ni ukuvuga ngo bakaduruvayo. Hanyuma uyu ahita aze nyuma, kuko ngo bigeze no gukundanaho, bigera no gukorana bya bindi by'abana, sinzi niba barabyaranye, ntabwo mbizi, n'uyu uri gusobanura ukuntu bimeze. Kano kanya uza kubona bari mu miguruko barwana. Uyu rero yaje kumpamagara anyitabaza, kuko yajyaga anyitabaza twagenda ibintu byapfa akandwanya ngo ni njyewe ubyishe kandi nta ruhare nabigizemo. Kano kanya aje kukwitabaza nk'umuntu mukuru waba warabonye biriya bintu, ngo ube wagira ikintu umufasha nka nyirabukwe w'uriya mukobwa. Ashaka gufasha umuhungu wanjye agasubirana n'umudamu wose, cyangwa ashaka kumufasha gute? Ni ukuvuga ngo wowe uyu nguyu washaka kubana n'umudamu w'umuhungu wawe. Hanyuma umuhungu wanjye? Umuhungu wawe? Njyewe iby'umuhungu ntabwo njyewe mbireba, njyewe icyo nshaka ni umudamu. Umuhungu wanjye ko yabayeho nk'umusazi se, akaba yarataye umutwe, ni wowe wabimukoze cyangwa? Njyewe ntabwo ari njye wabimokoze, ukabyara. Dusangiye umugore. Dusangiye umugore. Kandi nanjye uriya mwana ndamukunda cyane. Muri mwese ninde yahabyaye? Njyewe ntabwo ndabyarana nawe. None ushaka ngo ufashe iki? Ngendagira ikintu cyanzanye hano ni ukugutakambira rwose mama, ndakwinginze basi please. Uzi ko mukazana ari ndaya mise mbibona. Uzi ko mukazana ari ndaya mise mbibona. Mama. Atunze abagabo babiri. Mama reka kuvuga nabi ni ukuri kw'Imana. Ubundi ubane nawe wasobanuye ibibazo. Ni wowe wasenye umuhungu wanjye. Ntabwo ari njye warusenye ukabyara. None kari ninde ufite umwana? Nanjye narabibonye ahubwo. Nanjye narabibonye. Mbona ko yatandukanye n'umugabo, nawe ndabatereka ngende njye kumusaba imbabazi ndeko nasubirana nawe yanga wasobanuye ko wabanye n'umuhungu w'abandi ukareka. Hanyuma utwaye umugore gute kari wabyaye? Umwana wanjye kari wabyaye. Arimo kuntera ubwoba. Nyine sobanura ukuntu ibintu byagenze, ureka kuvuga ngo bisisuka wa bishoboka ko umuhungu wanjye impamvu yakenywe urana guturuka cyangwa ukaza i Kigali none akaba yaragarutse nta kintu afite, bigaragara ko ari wowe wabigizemo uruhare. Ako se mama uwaretse kutunshinja ibyaha. Bisobanure mbyumve neza nyine. Sobanura ibintu uko byagenze. Ubundi ikibazo ufite ni iki? Ngiye ikibazo mfite cyanzanye hano. Ngiye nuko naje kumugira ngo amfashe ansabire imbabazi zijyanye n'iki? Wosobanura ibibazo ukuntu bihagaze, kuko urabizi ingumi zose twagiye turya urazizi impamvu wajyaga kuri uriya mukobwa, kuri uriya muguni wari umugore ni mimi. Nyine sobanura byatangiye, kuko niyumva ko uri kuvuga ngo urasaba imbabazi z'iki? Arasaba imbabazi z'uko yasenye umuhungu wanjye, ntabwo uri kuzumva. Ari gusaba imbabazi z'uko yasenye umuhungu wanjye. Wabyumvishe, wasobanuye ikibazo ukuntu kimeze. Wasenyeye umuhungu w'abana. Njye ntabwo nigeze musenyera, njye ntabwo namusenyeye. Ureba Mimi twarabanaga ancumbikiye, Mimi aza kunyirukana. Mu kunyirukana ngendagenda anziza n'ubukene ko nari ndi umukene. Noneho mu kugenda sinzi ukuntu abonye ko yashatse umugabo nawe barananiranwa. Mu kunaniranwa ngenda bati ngereka nsubire kureba Mimi, wenda Imana yampinduriye amateka ndeko Mimi twasubirana tukongera kuba umugabo n'umugore. Mimi ngezeyo anca amazi, ahubwo bibaho ibintu byo kurwana. Nyine impamvu yakwanze nuko akunda umuhungu wanjye. Nanjye reka ndamukunda. Nyine impamvu yakuciye amazi ni uko akunda umuhungu wanjye. Umuhungu wawe se ndusha ubwiza? None kuki yakwanze? None ushaka njya kumutegeka ngo namukunde kandi akunda umuhungu wanjye? Ngira kandi mama naje mupfukamiye ahanga basi mama nanagwingira ariko. Oya. Mama reka nkwese ko Matiko. Waretse mama umva nkubwira mama mbabarira. Mbabarira. Urasaba imbabazi nyine nakubwira ngo kizana muri ibi bintu. Nizo twatwaye mukazana umuhungu wawe anyine andusha ubwiza. Hanyuma ugiye guhangana. Ukuntu witaratsa. Nyine ugiye guhangana. Ukuntu witaratsa aho ngaho. Are nyitaratsa. Mama. Matiko. Mama kigoryo. Uyu ni umukecuru bakubitwa n'inkuba. Uyu ni umukecuru mwana. Uyu ni umuntu ukuze. Urajya gukubita kubera Matiko, reka ibyo bintu. Natuze. Reka ibyo bintu. Wagiye barakwanga. Wasenyeye umwana wanjye. Matiko, ikintu nakuzaniyemo bino ntabwo biri. Urashaka kuntera iki? Matiko. Matiko ibyo bintu uzanye ntabwo ari byo. Ibyo bintu uzanye ntabwo ari byo. Ibyo bintu uzanye ntabwo ari byo. Njye namusenyeye. Nima nje kukureba ngo umfashe unsabire imbabazi. Urashaka guhangana ko umukecuru nkawe. Ni umukecuru. Mwaje mumenya ko mushaje. Waje mumenya ko mushaje. Wowe ibyo nibyo byabya. Tuzi ko mushaje. Tuzi ko mushaje ubwenge bwanyu butabusubira vide. Nese ibintu nibyo byatuzanyije gutukana. Oya. Kuri njyewe urashaka gutwara mukazana wese mu bintu by'ibisobanuro kandi kuvuga ko wamusenyereye namusenyera ariko he umwana uzamurera none ureba ko nta maboko abiri mfite uwo mwana uzamurera namurera umurera surise uramurera urise namurera abo turera bose abo turera bose nuko bari abacu turera abantu wasenyeye umwana w'abandi wasenyereye umwana nakubahuka ibi bintu nibyo byakuzanye amatsiko uragaragaza ikinyabupfura ibi bintu nibyo byakuzanye wasenyeye umwana wanjye umuhindura umusazi umuhindura umukene muri nubwo hano ari iwawe nakubahuka bikakureza ibintu wapi ndeka nkubite umukecuru ukubita umukecuru ukubita uyu muntu baramukubita wakubashye naye nkubite ye nkubite nkwereke naye mukecuru ndakubaha ko nakubaha uramwubaha iki se ubwo se wamwubashye uhindura inzerereza nyine ubwo yanga nashaka zanga ni nawe wanamuroze kwanza namuroze ni umurozi unyise umurozi uramuroze none se umurozi urahunga se ujya he ahunga iki urahunga ujya he reka umuntu. uyihingire, niba ibyakuzanye bikunaniye, ibindi urimo ni ibiki Shaka amatsiko. Bigaragara ko moto ari wowe wayimutwaye. Iriya moto ni njye wayiriye. Amafaranga ni wowe wayariye. Ni njye wayariye. Njyewe. Wamurije umwana kurera umwana we. Njyewe. Uzi ko wasaze. Matsiko, udakora ibara hano. Udakora ibara hano. Wasaze ryari. Udakora ibara hano. Nyine nakwaje wasaze ryari. Shaka uwawe. Wabyumva. Shaka uwawe. Wa mucaca. Mucaca. Agufashe iki? Mucaca tongera kumena. Agufashe. We, Nyarudimbi. Nyarudimbi. Ndagukubita wa gicucu we. Niba twazanye, twavuganye iki hariya? Twavuganye ko nari burwane. Hanyuma uri mu biki? Ibintu urimo ni ibi. Ibi ni ibi. Wabyumva. None ashaka gutunga umwana we n'umugore we. Ngo uraje gusaba imbabazi uri kwigaragaza. Meri wambabariye basi. Akubabarira iki utangiye kurwana? Mbabarira basi. Matsiko. Wanciye bugufi mbabarira. Mbabarira basi. Matsiko. Ujya kunsuzugura hejuru y'umurima wanjye nyuma mpinga umurima wanjye natwe. Meri wambabariye. Meri wambabariye. Meri ama ngwino tugenda. Hano Meri. Ibintu ntabwo biba byoroshye. Ibi bintu ntabwo biba byoroshye murabibona. Intambara mba nimo sinzi igihe nzazirwana ngo nzitsinde. Buri munsi ndwana n'iki gicucu ngo ni Matsiko nkuko muba muri kugenda mubibona. Ngaho aje no ku muntu umuruta umusumba uruhanga atangiye kurwana nkuko mubibonye. Ndagiteruye ndakirukankanya nkuko mubibonye nta kundi byagenda kuko ibi bintu niba aje ngo dukoze ikiganiro cy'amahoro aje gusaba imbabazi azi kubigenza gutya birangiye intambara ivutse nkuko mubibonye. Sinzi niba iyi ntambara rwanda kurwana niba ari ya M23 na FARDC cyangwa se Israel na Palestine ntago nge mbizi. Ariko uko biri kose ibi bintu nzabirwana kandi nzabitsinda nta kundi byagenda. Buri munsi niko biba bimeze. Mbabarira wowe unkorere subscribe, like, share na comment cyangwa se usharinge bino biganiro bigere kure nkuko bisanzwe musanzwe mubikora tujye tubana gatandukanye. Ni Sado Ndamanzi nk'ibisanzwe reka niruka.